nta muntu uryugarira mutere haleluya zakujya imbere ahataringaniye maringanize ibihindizo by'ibyuma za abo babyeyi bakure mesheke muhaguruka aho muri. Ababyeyi bajyaga babyina ni ku gitariro ni ku kibindi, bagatega amaboko bakayatega barimo barabyinira umusururu. None Nyagasani yabazanye mu nzu yayo. Murahari mwa babyeyi mwe ngo muhaguruke, muhaguruke. Babyiniraga ikigage ni ukuri, bakamenya gutega amaboko neza. Murahari? Tugiye kubyinira Imana. Nge mbanje kubaramutsa mwese umwungeri mwiza arakarama. Nge mbanje kubaramutsa mwese umwungeri mwiza arakarama. Mbanje kubaramutsa mwese umwungeri mwiza arakarama. Iyo umwungeri mwiza arakarama. Umwungeri mwiza arakarama. Babyeyi umwungeri mwiza arakarama. Umwungeri mwiza arakarama. Iyo umwungeri mwiza arakarama. Umwungeri mwiza baririmbye umwungeri mwiza arakarama. Umwungeri mwiza arakarama. Iyo umwungeri mwiza arakarama. Umwungeri mwiza arakarama. Umwungeri mwiza arakarama. Ayo mashini baraye Imana yakomeye. Ngiye kuvuga ineza. Iyo bizigira bisaba inkogoto urugamba rugeze mu mahina, ubutayu bugeze isaduka imisozi igeze irindimuka, imbavu zibarwa n'intoki nda yarafatanye n'umugongo, imisozi igeze irindimuka, ubutayu bugeze isaduka, iyo tuvuvunuye ahantu twari twuzuye ivumbi ikatuzana mu nzu yayo. Iyo ni ibicundi dushakamo amavuta aribwo buhamya bw'ejo hazaza, uziritswe ku musonga w'ikibazo maze ikidodo kikakudiha, abakeba bakakubona urwaho maze wakomeza ukizera ugatinda aha hantu ijoro rigatoranya inama
kuvuga ineza y'Imana. Amen. Reka mbasaba dukomere Imana amashyi. Reka mvuge ineza yawe Mana twarayibonye. Ubw'Imana itimanye umwana wayo w'ikinege akaza mu isi gucungura umuntu. Izabura iteka umuduhana n'ibindi byose dukeneye muri ubu buzima. Reka mvuge ineza yawe Mana twarayibonye. Mu makuba n'intambara twarayibonye. Reka tuyivuge ntabwo twakwiyumanganya. Twari tumeze nabi iratwunamura. Abantu Imana yagiriye neza mufasha tuyihereze icyubahiro. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Umuhungu Mefiboshethi wabanye n'ubumuga bari baramushyize iyo mu gikari kwa Makiri mwene Amiyeli. Nta gaciro bamubonagamo, ineza y'Imana imusesekayeho. Dawidi yibuka amateka aramutumiza basangira ku meza. Agabirwa imisozi ubuzima burakomeza. Reka mvuge ineza yawe Mana twarayibonye. Twibutse iminsi ya kera tukareba aho tugejeje tubona ineza yawe Mana. Ibizigira bisaba inkovu urugamba rugeze mu mahina. Urugamba ibihaha byuzuye inkumi impanga zuzuye icyuya. Ubutayu bugeze isaduka imisozi igeze irindimuka. Yewe Mana watuvugunuye ahantu twari twuzuye ivumbi. Impamvu zibarwa n'intoki na yarafatanye n'umugongo. Mana watugiriye neza ntacyo twagushinja. Iyo neza y'Imana yadukuye mu bitaro. Waduhaye urubyaro ababyeyi turagushimye. Twari tumeze nabi iratwunamura. Imana ishimwe, shimwa Mana. Narimbuze ngo ayo mashyi nibara y'Imana. Wongere uyongere mu izina rya Yesu. Abantu bakomeje kubona ineza y'Imana. Haleluya. Nanone haleluya. Mana yagize neza. Tugiye kuririmba indirimbo ivuga ngo bicecekeshe. Imana igire gute? Ibicecekeshe mu izina. Muririmbye yararirimbye aravuga ngo nubwo bitameze neza none n'ejo buzacya ntabwo babwibihe. Yesu ari ku ngoma
nubwo hari ibitaragenda neza ariko hari n'ibyo yakoze. Haleluya! Muzamure ibiganza tuyihereze icyubahiro. Tugiye kuririmba indirimbo ivuga ngo bicecekeshe Mana byose birakumvira. Imana igira ibyo icecekesha muri iki giterane. Imana igira ibyo icecekesha ku buzima bwawe. Imana igira ibyo icecekesha ku muryango wawe. Imana ishimwe. Dukomere Imana amashyi. Bicecekeshe, bicecekeshe Mana, bicecekeshe ibiriho byose byumva ijwi ryawe. Bicecekeshe byose birakumvira. Ntabwo nkwiye kujya biganira, nibaza ibyanjye by'ejo uko bizamera. Nzajya nibuka ikwiheraho, imenya byose byanjye uko bingana. Ifite umutima w'urukundo we, nawe yatindira tabara. Ntabwo ukwiye kujya wiheba, wibaza ibyawe by'ejo uko bizamera. Uzajya wibuka ukwihoraho, imenya ibyawe byose uko bingana. Ifite umutima w'urukundo Imana we iratabara. Bicecekeshe, bicecekeshe Mana, bicecekeshe ibiriho byose byumva ijwi ryawe. Bicecekeshe byose birakumvira. Bicecekeshe, bicecekeshe Mana, bicecekeshe ibiriho byose byumva ijwi ryawe. Bicecekeshe byose birakumvira. Imana igira gute? Igira gute? Ayo mashinira Imana tuyongere. Himbazwa nyaguhimbazwa. Wowe ugira usanga n'umusiga uko umusanze. Shimwa Yesu. Wageze kwa Ngwadi ucecekesha, ucecekesha amadeni araceceka. Unyuze mu mudugudu wa Nayini, uhazura umwana wariraga baraceceka. Wa Moridekayi ho wakoze agashya, ucecekesha agasuzuguro ka Hamani karakumvira. Uwari kubambwa aratangagizwa, arubahishwa n'agasuzuguro Mana karakumvira. Bicecekeshe, bicecekeshe Mana, bicecekeshe ibiriho byose byumva ijwi ryawe. Bicecekeshe byose birakumvira. Bicecekeshe, bicecekeshe Mana, bicecekeshe ibiriho byose byumva ijwi ryawe. Bicecekeshe byose birakumvira. Mana ongera ugaruke. Ushimwe Mana. Bicecekeshe, bicecekeshe ibibazo by'amadeni yugarisha abantu. Bicecekeshe, bicecekeshe ubushomeri burambye ku bantu. Bicecekeshe, bicecekeshe ibibazo by'ubukene byugarisha abantu. Bicecekeshe, bicecekeshe barakora bagahora muri kuramo gusa. Bicecekeshe, bicecekeshe
wicecekeshe mu izina hari ibintu Imana yacecekesheje ku mugore wari umaze igihe kirekire aragerageza ibyo yari afite byose bimushiraho ariko ngo yumva inkuru nziza y'umugabo utandukanye n'abandi. Haleluya! witwa Yesu atitaye ku burwayi amaranye igihe kirekire, atitaye ku itegeko rihari rimubuza kujya mu bantu bitewe n'uburwayi yari afite. Aravuga ngo nkurikije amakuru numvise y'umugabo witwa Yesu. Haleluya! Sinitaye ku itegeko rihari, ahubwo nitaye ku makuru y'umugabo witwa Yesu. Ngo aragenda aravuga ngo nitaye ko bari bumpane, arabyigana satira kuri uwo mugabo ngamukoraho icyago yari afite kigira gute kirakara. Ngirira mugenzi ngo wirwaneho ubyigane kuko uwo mugabo ari hagati muri twebwe. Mumbwirira ngo wirwaneho ugire gute ntagucike. Yaravuze ngo babiri bateranye mu izina ryanjye nzururuka mbane nabo. None turenze uwo mubare w'abantu babiri, ni ikimenyetso kigaragaza yuko uwo mugabo ari hagati muri twebwe. Mbwirira mwegeranye ngo byigana ukore kuri Yesu.
iherutse kunyirira neza indinda gupfakara byari byarangiye. Umugabo wanjye yakoze impanuka, akora impanuka ameneka umutwe, imitsi 6 y'umutwe yose iracika, umenekera muri Nyiramivumbi. Abaganga barambwira bati mube bugufi nta buzima buriho. Barambwira bati cyambere yavuye amaraso menshi, icya kabiri yakomeretse ahantu bidashoboka ko ashobora kubaho. Barambwira ngo mube bugufiya, nava muri koma birashoboka ko ari bukubwirira irya nyuma, hagarara aho ngaho. Batangiye kumufunga imitsima ahagaze, yari yacitse, bamudodamo ahagaze. Barambwira terega komera, natwe turabona uretse Imana gusa. Nibuka ko iyo byananiranye tujya dushyira ku ivi, aho amashuri adakora dushyira ku ivi, aho amafaranga atari dushyira ku ivi, aho imiryango itabonetse dushyira ku ivi. Nanjye ninyabye ahantu nshyira ku ivi. Iritavunwa n'amafaranga ku ivi biravunika, iritarangizwa n'imiryango ikomeye ku ivi biremera. Mpamagara Iyera. Iritavunwa n'amafaranga dushyira ku ivi, iritavunwa n'amashuri, abavuye Harvard, abavuye mu Busuwisi, abayigiye hehe byananiranye dushyira ku ivi, dushyira hehe ku ivi. Nanjye ndagenda sha bugufi shyira ku ivi, mpamagara Iyera. Mbwirira umuntu mwegeranye ngo nubona bitavunika uzashyira ku ivi, wongere ugarurire icyizere yigeze gukura hahandi. Ya yindi yagukuye ku mushogoro ukaburya umuceri ku mibyizi, ntitwitaye ko wageze kuri 40, nugera no kuri 60 ku ivi birashoboka. Elado para basiwe yamanda ku ivi bireme. Hamagara Imana. None irangije irambwira ngo mwana wanjye ntabwo ari cyo gihe cyo gupfakara, ahubwo umurimo urakomeje. Umurimo ugize gute? Avuye muri koma, uriya mugabo aranshokoje ku ivi. Ku ivi biravunika, ku ivi biravunika. Uzi ukuntu yabwiye Kuro? Yaramubwiye ngo yewe Kuro, nzakujya imbere ahataringaniye, maringanize ibihinizo by'ibyuma. Iramubwira ngo kandi amarembo yawe, oya kandi amarembo yawe, oya ngo amarembo yawe. Turashimira Imana ko irembo ryose ifunguye, nta muntu uryugarira. Mutere haleluya. Oya nirishaka ari ryo gucuruza dodo. Uzi ko abantu batanyumvise di? Oya ngirembo ryose Imana ifunguye, nta muntu uryugari, niyo ryaba ari ryo gucuruza dodo. Oya nushaka ari voka ucuruza, kuba ryarafunguwe n'Imana bizako. Zikurinda Mana, shiramo ingoma, shiramo ingoma. Uzikurinda nijarihe, uzikurinda nijarihe, uzikurinda manura umuzika, uzikurinda umuzika, uzikurinda umuzika, uzikurinda umuzika,
uzikurinda umuzika uzikurinda koma amashyi uzikurinda Koma amashyi, mana we koma amashyi. uzikurinda mana we uzikurinda mana we uzikurinda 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 ananu muzamure ibiganza haleluya mutunge ibiganza umukozi w'Imana mumusabire umugisha Imana igiye guta yamwe umugambi w'Imana uracyakomeje yavuye muri koma ambwira ngo mugore wanjye umuziki wo kwamamaza ihoraho urakomeje bajya ku mashusho media n'umugabo witwa Mwene Gihome cyangwa Izabisiribanga niyo mazina bamwita ariko tugahurira ku izina rimwe ry'umuryango imfura yacu yitwa Kariza Eni Music umukurikira akitwa Sangwa Le Gospel Music ukurikira akitwa Umwiza Kelly Kala Music umutoya akitwa Mucyo Adora Music niyo mpamvu nitwa Mama Music komera Imana amashyi Mana yacu ishimwe ngirira uwo mwegeranya ngo nubona byanze uzashyire ku ivi bizavunika nubona byanze uzi ko ku ivi n'amahembe avunika ku ivi n'amahembe aravunika ku ivi n'ubukode buvaho haleluya indirimbo ya mbere irarangiye kwivi wubaka inzu kwivi uva mu ikode kwivi ugura isambu haleluya kwivi aho ngaho ndafashije aho kwivutura kuri kaburimbo kandi waravuye ahantu hatazwi ahantu hatagaragara Imana igukura mu nzu y'ibyatsi kwivuga tura mu mujyi hafi ya kaburimbo Mana ishimwe ndafashijwe haleluya Mana ishimwe tugiye kuririmba iyi ndirimbo ivuga ngo Mana wadusamiye amagara tugiye gushimira Imana yadusamiye amagara aho byari byanze umunyarwanda we yaravuze ngo iyo amagara buri wese agira gute asamaye ariko twebwe yacu kuyasama byaranze Imana irahagoboka ihita ivuga ngo amagara yanyu ndayasamye ubuzima burakomeje abantu Imana yasamiye amagara haleluya Mana ishimwe
ikaduhagararaho ubwo ababisha bari baduhagurukiye ubwo ibibazo byari bitugose hamwe n'intambara ahari ahacu ntihaba hakibukwa mana we ahari ahawe ntihaba hakibukwa weya ibyo Imana yakoze ni iby'imbaraga gusa yaturwaniriye aho tutari kwirwanirira yatuneshereje aho tutari kwineshereza itwongerera iminsi yo kubaho iduhesha ubuzima ishimwe atwongerera iminsi yo kubaho aduhesha ubuzima ashimwe wiyamagara nterewe hejuru buri wese asamaye twebwe tukwesama byari byatunaniye turagushima Mana ko wadusamiye amagara yacu yaterewe turagushima Mana ko wadusamiye amagara ubuzima bugakomeza wiyamagara nterewe hejuru buri wese asamaye twebwe tukwesama byari byatunaniye turagushima Mana ko wadusamiye amagara yacu yaterewe turagushima Mana ko wadusamiye amagara yacu ubuzima bugakomeza icyo barihuriyemo ubuzima dutambutse mu minsi ishize batubereye nk'ishyamba ry'inzitane amashakoro nayo yarahabaye kugeza imbere biratugora ubuhanga zo kubutina habaye buratujomba buranadukora marihumwa nazo ntizatanzwe dusharirirwa n'igikakarubamba isusa yaratubabye turapfuruta imitima gufi tumerera nabi imishuri nayo iratuzonga ibitovu nabyo biti ntitwatanzwe ubuzima bw'amashyamba burangiye dutangira ubuzima bw'ubutayu Uwiteka Nyiringabo yarahabaye akomeza kuturinda maze ntitwapfa wiyamagara nterewe hejuru buri wese asamaye twebwe tukwesama byari byatunaniye turagushima Mana ko wadusamiye amagara yacu yaterewe turagushima Mana ko wadusamiye amagara yacu ubuzima bugakomeza haleluya wiyamagara nterewe hejuru buri wese asamaye twebwe tukwesama byari byatunaniye turagushima Mana ko wadusamiye amagara yacu yaterewe turagushima Mana ko wadusamiye amagara yacu ubuzima bugakomeza aya mashini barayimana uyakome cyane Imana yarahagobotse ishimwe Mana yadusamiye amagara ariko hari ababyeyi barimo hano barahari Imana yasamiye amagara noneho ngiye gusaba ababyeyi barimo hano bajyaga batarama ku kigage ego ku giki
araharambye. Haleluya. Agize gute? Muzamura ibiganza tumuhereze icyubahiro. Araharambye. Ngiye gusaba abo babyeyi bakure Mesheke, muhaguruka aho muri. Ababyeyi bajyaga babyina ni ku gitariro ni ku kibindi, bagatega amaboko bakayatega barimo barabyinira umusururu. None Nyagasani yabazanye mu nzu yayo. Murahari mwa babyeyi mwe ngo muhaguruke, muhaguruke. Babyiniraga ikigage n'ukuri, bakamenya gutega amaboko neza. Murahari? Tugiye kubyinira Imana, tuyibwire ngo Uwiteka watubereye umwungeri mwiza, aradushumbye, yatubereye umwungeri mwiza. Mutambuke muze hano, muze munyegere. Abantu Imana yakuye ku kigage barabyiniraga umusururu. Haleluya! Mana ishimwe, Mana ishimwe ihimbazwe. Muri korari ntabarimo ra? Ntabarimo? None se nta bagabo bamenyaga kwivuga? Ntabahari? Yegere inyuma. Tugiye gushimira Uwiteka watubereye umwungeri mwiza. Batuzamurire. Kristo araharambye, Yesu araharambye. Shyiramo amashyi twumve. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Haleluya. Tajyara Imana amaboko ntacyo bitwaye. Uwiteka niwe mwungeri wanjye, ajyana iruhande rw'amazi adasuma, anyobora inzira yo gukiranuka. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ntacyo nzaba. Ni igihome cyanjye kinkingira ku manywa na nijoro. Yararahiye ko atazansiga, naho yajya Yesu haraharambye. Amenyera ubuzima niwe mutabazi, haraharambye. Amenyera ubuzima niwe mutabazi, haraharambye. Iyo ishimwe araharambye. Amashyi, amashyi. hahirwa abafite mu mitima inzira z'igisiyoni, hahirwa abamufitemo imbaraga Yesu we. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka, bagihindura ahantu h'amasoko. Imvura y'umuhini cyane imigisha, bagenda bagwiza imbaraga bene abo bantu. Yesu naho yajya we araharambye. Amenyera ubuzima
imibabaro yawe mashyize ibyishimo gusa humura amavuta y'ibyishimo yazatuma ikuza ahora uruta bagenzi bawe ibikomere wagize byose nzabyomorana n'inguma zabyo humura ndi kumwe nawe nzakujya imbere mwana wanjye ahataringaniye haringanize ibikomeye bikuri imbere nzajya ngenda byoroshya kandi ntabwo ari ibyo kuguca n'ibizatuma ukomera nzakujya imbere mwana wanjye ahataringaniye haringanize ibikomeye bikuri imbere nzajya ngenda byoroshya kandi ntabwo ari ibyo kuguca n'ibizatuma ukomera tukaririmbane nzakujya imbere mwana wanjye ahataringaniye mparinganize ibikomeye bikuri imbere nzajya ngenda byoroshya kandi ntabwo ari ibyo kukwica n'ibizatuma ukomera n'ibizatuma ugira gute komera iyi Mana ikiza isepfu ni nayo ndirimbo tugiye gukurikizaho mbwirira umuntu mwegeranye ngo humura Imana izagukiza isepfu ibigusepfuza byo birahari ariko mbwirira umuntu mwicaranye ngo humura Imana izagukiza isepfu komera Imana amashyi mbonye yuko imibabaro y'iki gihe
amashyi we komera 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 ayiwe data we oya niba ayo mashyi ari ay'Imana nimukomere Imana amashyi nimukomere Imana amashyi yeee
Njye mbanje kubara